Ama ekipe yo mu Rwanda akomeje gusinyisha abanyamahanga ubutitsa benshi bati ibi ntibishobora kuzagira a negative impact ku ikipe y'igihugu amavubi ibyo hari byinshi ngiye kuba ambabwiraho turahita tunyarukira mu ikipe ya Rayon Sports mbabwire byinshi biri kugenda abihavugwa ku bakinnyi b'abanyamahanga Rayon Sports iri kwifuza kuba yasezerera ndaza no kuba mbabwira kubitwa Yamen Zelfani harudukoryo akomeje kugenda akora mu ikipe ya Rayon Sports turaza guhita dukomeza kubitwa imwe Aniseti nahe makuru ari kumuvugwaho tweta dukomeza kubitwa Cerifroje ndetse no mwungiriza we hari byo bari gusabwa muri APR sibyo gusa turaza kuganira no kuri tombora ese nahe ma equipe agomba agutombora byose ni mukanya gatoya Reka mbasoze kandi mbifurize kugubwa neza abakunzi ba Wezo TV show ni TG tura muzike kandi subscribe udukandi like yewe unaduhereza ibitekerezo mu byukuri gufata akanyu kigomwo gatanga igitekerezo ku kiganiro wumvise ntabwo ari ibintu babikomeye kuko natwe ubwacu biratwubaka bidutiza imbaraga yes reka dukomeze kuri izi ngingo tuziganireho ni ingingo nari maze gucagagura mu kanya gato ngiye kuba nzibaganirizaho kabisa reka dore ku ingingo ya mbere abanyamahanga Ama ekipe yo mu Rwanda muri iyi minsi ari kugura abanyamahanga by'umwihariko APRFC Rayon Sports ndetse n'andi ma ekipe atandukanye mu byukuri abenshi bari kuvuga bati ese ikipe ya APR ama ekipe nka Rayon Sports ndetse n'andi ko ziri gukomeza kugura abanyamahanga nta negative impact ku ikipe y'igihugu y'u Rwanda amavubi ahanganje akako tumva kimwe biri kugenda bivugwa ko buri kiri igomba gukinisha abanyamahanga barindwi mu kibuga kuko nk'ubu APR isahinga ifite abanyamahanga umunani mu banyamahanga barindwi bashobora kuba babanza mu kibuga benshi bakavuga bati nta negative impact ku ikipe y'igihugu y'u Rwanda amavubi nshaka ko ahantu tuhumva kimwe ndagira ngo nibutse abantu baheruka kureba shampiyona za 2008 ubundi APRFC nyuma yuko ihagarika kugura abanyamahanga mbere yaho gato yabagifite abanyamahanga benshi Rayon Sports ikaba bafite izo za cyovuze kaba zibafite ariko ndagira ngo tuhare ubu nonaha hari abakinnyi bakinaninye n'abanyamahanga kandi babikoze urugero nakubwira nk'umunyezamu witwa Bakame cyangwa se Ndori aba n'abanyezamu bakoresheje imbaraga zabo zidasanzwe babona umwanya mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda amavubi kandi babaga bahatana n'abanyamahanga twajya nko kumukinnyi witwa Ngabo Albert ni umwe mu bakinnyi babanzagamo mu ikipe ya APRFC yewe no mu gihugu no mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda amavubi bakabona umwanya kandi muri bikako icyo gihe APRFC yabaga ifite abanyamahanga icyo bisobanuye ni iki byanga byakunda izi ikipe zo mu Rwanda ugira nka APR ifite abanyamahanga ari ku munyamahanga ashobora kuba ari gukina mu kibuga afite nk'umukinnyi ugomba kumukuvura cyangwa kumusimbura wenda w'umunyarwanda kuki si uwo munyarwanda atakoresha imbaraga ngo abe yakwicaza uwo munyamahanga birashoboka kuko ushobora kugura abanyamahanga ariko bakaba baza bagafropinga ikindi mbona cyiza kuri ibi ngibi nuko umukinnyi w'umunyarwanda niba afite umwanya muri APRFC ntabwo azagenda ngo yirare avuga uti umwanya ndawufite azaba azi neza ko inyuma hari umukinnyi wahashywe amafaranga menshi kandi ufite ishyaka ryo gukora si byose naho ubundi nk'ubu APRFC yari maze igihe ikoresha abanyarwanda umukinnyi yajyaga nko mu kibuga akaba yambaye jezi akaba azi neza ko ariwe muntu wadanje ikipe ishingiyeho nta n'umusimbura yapfa kujya gute kubona ariko ubu ngubu bigiye gutuma bakora ku buryo niba APR yabanjemo abanyamahanga batanu urumva harimo abandi bakinnyi batandatu b'abanyarwanda icyo gihe bakinnyi bazakora n'imbaraga bagire byinshi bigira kuri abo banyamahanga bizatume ikipe y'igihugu y'u Rwanda ishobora kuba yabona abakinnyi ntabwo abanyamahanga bashobora kuzatuma ikipe y'amavubi iforopinga kubera ko abitwa banyonzi marunda se ntimubizi bakinaninye n'abitwa ba Rayon Simple kandi umupira bakawutera ngo murabyibuka cyane reka twigire ku ikipe ya Rayon Sports ngo ikipe ya Rayon Sports muri iyi minsi ifite gahunda yo kuba yakirukana bamwe mu banyamahanga dore ko sayinga ibiri kuvuga ko ifite abanyamahanga 12 kandi urumva gutunga abanyamahanga 12 deni abana bahemba kayabo k'amafaranga ntabwo ibabyoroshye urabiri kuvuga ko uwitwa Rafael Osarue Rayon Sports iri kwifuza kuba yasesa amasezerano niwe akaba yacyora Rafael Osarua akavuga ati nge ntabwo nibaza impamvu naba narabaye mu ikipe isa nkaho
iri mu bibazo bya danje utariko senga imbe ndi kubona ikipe iryoshye ngo mushake kunyirukana ubu tuvugana mfite umwaka umwe mureke umwaka umwe ngukine niba ngombwa muzananyongera ndi masezerano ariko mwinkura mu byiza nk'ibi rero sipari kavuga iti reka tuguhembe byibuze amezi atatu basha ari kugende usaba akavuga uti niba mushaka ko mva mu ikipe munyishyura umwaka wose nsigaje mu ikipe ya Rayon Sport hari uwitwa Mbirizi Eric njyango uwitwa Mbirizi Eric n'umukinnyi wo muri DRC uyu mukinnyi wakunze kubatwa n'imvune sahingi iwe arifuza ko yaguma mu ikipe rero sipa yakoreye sipa kabwo uti nyaboneka reka dusese amasezerano ube wagenda so ngira ngo ni byinshi nzajya nkomeza mbibakurikiranire ikindi kiri kuvuga mu ikipe ya Rayon Sport ngira ngo umutoza yitwa Yamen Zelfani uyu mutoza abantu bari kugenda babona ko ari umutoza udasanzwe ubu tuvugana ku munsi wejo yari yahagaritse cyese yirukanye mu myitozo witwa Jonathan Ifunga ifaso ngira ngo uyu ni umukinnyi w'umukongomani uyu yatinze mu myitozo witwa Yamen Zelfani amubwira uti stop wowe abugiye ku ruhande ntabwo ugomba gukora imyitozo uyu munsi ntabwo ibi ntabyemera kabisa ikindi Yamen Zelfani ubu tuvugana ikipe Rayon Sport ntabwo izagikora imyitozo kuwa gatanu mushobora kwibaza ngo nuko iki ikipe Rayon Sport itazagikora imyitozo kuwa gatanu Yamen Zelfani ni umuyisilamu kandi abayisilamu murabizi neza ko umunsi wo kuwa gatanu bo bawita ijuma hagomba kuba yagiye kusari murabizi neza ko ubundi andi ma ekipe akora imyitozo kwa mbere akiza kuwa gatanu samutaye mu muri weekend akaba yaruhuka ariko Yamen Zelfani we yemeje ko ikipe ya Rayon Sport kuwa gatanu igomba kuzajya iruhuka ha ntabwo byoroshye kabisa andi makuru mu ikipe ya Rayon Sport bamwita Aruna Musa Madjaliwa njyango uyu muramuzi ni umukinnyi wavukiye mu gihugu cya Congo ariko afite ubwene gihugu bwo mu Burundi biri kuvugwa ko uyu nguyu nta byangombwa bihagije arabona ngira ngo wenda biracyari gushakishwa kugira ngo aze akine ikipe Rayon Sport ariko ibyo byangombwa urumva biramutse bimuguye ntabibone ikipe Rayon Sport ishobora kuba yanamuhomba reka dutegereze tugire gute turebe reka tujye ku ngingo yacu ya kane ishimwe Anisette ngira ngo uyu numwe mu bakinnyi ikipe ya Pele yifuza kuba yatiza ikipe ya Mukura ariko Mukura ya kane iri kuvuga ko idashaka ko bayitiza ishimwe Anisette ahubwo yo irifuza ko bayihereza igiciro runaka ubundi ikaba yamwishyura agakinira ikipe ya Mukura nk'umukinnyi wayo kabisa nyirango Anisette muramuzi yagiye akunda gutsinda ibitego muri APR FC bikaza bigoboka by'umwihariko nk'iyo babaga bahuye n'ikipe ya Rayon Sport murabizi neza cyane atwigire ku yindi ngingo bamwita Thierry Floje ndetse n'umwungiriza we Karim Kuda ngirango uyu Thierry Floje uyu yaje kuba agera mu Rwanda ku munsi wejo yewe ikipe ya APR doriko imaze n'iminsi iri mu myitozo uyu mutoza afite akazi katoroshye ati gute ngirango APR FC sayingiye ifite ibikombe bya shampiyona bine byikurikiranya uyu mutoza arasabwa guhesha ikipe ya APR FC igikombe cya shampiyona nkuko APR yabigize umwuga nkuko yabigize umuco ikindi kandi akajya muri Champions League akanayigeza mu matsinda ibi bintu uyu mutoza Floje azabishobora n'umwungiriza we bimeze bite ikindi ku itariki 12 mwabyibuka neza z'ukwezi kwa munani hari Super Cup ni igikombe kizahuza APR FC ndetse na Rayon Sport n'umukino uyu Floje asabwa gutsinda murabyibuka neza ko hari umukino wigeze guhuza witwa Yamen Zelfani na Thierry Floje icyo gihe ama ekipe yabo yari yahuye icyo gihe Yamen Zelfani yatsinze ikipe uwitwa Thierry Floje yari gutoza ibitego bine kuri kimwe ese ayo mateka Yamen Zelfani ntashobora kuyagenderaho akazatsinda uwitwa Thierry Floje ubundi uje gutoza ikipe ya APR cyangwa ugatoza Rayon Sport akenshi icyo bahita bagusaba the first tsinda Rayon tsinda APR niko bimeze niba uri umufana uri umutoza wa Rayon tsinda APR niba uri umutoza wa APR tsinda Rayon Sport reka dutegereze turebe kuri 12 uko bizaba abimeze ubona ko ari umukino uzaba ufite abafana benshi bitewe nuko hari abafana bari baravuye ku mayikipe by'umwihariko nk'abafana ba APR kubera ukuntu ikipe ya APR yari yarimitse Kanyarwanda ikoresha abakinnyi bo mu Rwanda benshi bavuga bati nta mupira naza kwiba kuri stade ariko sahingi ya APR yaguze abakinnyi batandukanye bashobora kuzagera gute kuzatrakta abafana indi ngingo ya gatandatu ngira ngo nitombora uyu munsi
Ikipe ya PFC igomba kuza gutombara muri Champions League mu gihe Rayon Sport igomba kuza gutombara muri Confederation Cup. Ntabwo byoroshye kabisa, soreka dutegereze twihanganye ngira ngo narindi kugenda mbagezaho trending news na makuru abari kugenda acara by'umwihariko ya Sport. Icyo usabwa kanda subscribe kugira ngo ibiganiro mbagezaho umunsi kuwundi bitazajya bibacika. N'ukuri wowe udakanda subscribe uri kwihemukira. No gufata kanyu ugakanda subscribe ntabwo ari ibintu bigoye ubundi ukajya ukurikirana ibyacu umunsi kuwundi. Nitya gitura muzika naho uta. Ciao ciao.